ndi mu batri mu bantu babiretse abantu 800 muri aha ngaha kuri space iyo video ntayo mwigeze mubona ahubwo wenda Clara nk'umuntu waje akavuga inkuru abantu bakamwamaganira kure nimba yarabonye kare aka video yagombaga nawe kugakoresha icyo yagombaga kugakoresha sibyo umva tugende gatoya sibyo tugende ariko buri areka nkubwiza kuri Godfa ikintu utazishimira ntuzishimira kuba ibintu byawe bigiye hanze utabishakaga ngo mugenzi wawe abibyinire kuko nawe nta wamenya umva ariko si umukobwa ntabari kwa kuri ntuza Jesus Christ wa mukobwa wandetse wandeka na wamenye ndavuga umuntu urukunzwa ngamamagara ndeka oya mwihwe ni nkuyo nanjye utangiye kumamagara tugende gatoya twumvikana ikintu kimwe tugende gatoya ahangaha tugiye gusa sinzobe ni tuvugiye ikese nibyo navuze ejo bundi Clara ikintu munengaho ni ugufata ibi bintu akagenda akabyinjiza nk'imiryango agakurura nk'umudamu wa akagenda akabyegereza umutima ibyo nibyo namaganye ariko noneho tugaruke ku gikorwa nyamukuru twumvikana ikintu kimwe uramutse uvuze ngo ibintu bijyayo abantu baceceke n'umucamanza oya nabo n'ugomba gucecekana nyine nakubwiye ko namuntu ugomba gucecekana ko nibyo abandi turabibona wait a second sabe ni izina rikomeye he's a public figure tubyumvikane uriya mudamu afite YouTube channel n'umubyinnyi aragaragara haje saga ya mbere umugabo yakurikiye umudamu we amubwira ko agiye muri repetition amufatana nande na Sabe ku rupangu rwa hoteli murabyibuka sabara kwepa ngo arahunga hano byaracitse turahaguruka turavuga ati no umuntu guhura nundi bivuze gusambana tubyumvikana ibyo bintu twara byamaganye ni mu bantu babyamaganye ni hamagariye Sabe namubwira bro turi inyuma yawe ntabwo ibi ni biharabika ntabwo twemera ko abantu baguharabika tubyumvikane Brian tugende gakeye ndimo ndakumva ejo bundi ndakubwiza ukuri Sabe arahari uzagiye n'umubaze n'uyu munsi naramuhamagaye nahamagaye uriya ngo ino ndebe tujya kuri telefone turi batatu ibintu mu by'ukuri dusanga ni ibintu biri haters ni byo kwangisha umuntu abantu kuba Sabe yahuye n'umuntu ibyo bivuze ko basambanye cyangwa bivuze ko ari gusenyura ubwo abantu ibyo turi uburenganzira bwaba uburetse gato tugende gake ejo bundi iyi video isohoka umuntu aryamye hanze Karara namuzanye muri space hano ndamubaza Karara umuntu ko ashobora kuvunika ari muri sporo ashobora kwiruka nka kavunika murabihuriza hehe nuko uyu mugabo yari yagiye gusambana n'uriya mugore turi mu bantu babyamaganye umuntu ashobora kuvunika kuba umuntu yavunitse undi ahari murashingira hehe ko yasimbutse urupango ibintu by'urupango turabyamagana kugeza naho umuntu yaje kuri televiziyo ejo bazanye avuga kuri amugabo ngo yatsikiye ngo avuga ngo ahuye ngo niki ngo aratsikira mu gakoki ibingiye turabigira gute turabyamagana uje kureba ikiganiro twagiranye na Clement na Dumba kuri Instagram twanzuye uburetse gato twanzuye ko ibi bintu cyangwa tuvuga ko iba ari harabika umuntu ashobora gutsikira akavunika tugende gake mu byukuri ufite ikibazo cy'uburwayi mu buryo bugiye butandukanye uyu muganga mu byukuri aragufasha kuvura hari umuntu wakubye amafaranga dore inzoka dore inzoka kuntu zizingiza ku mudore inzoka dore inzoka dore inzoka dore inzoka do byose ndakubwiye ngo ari umuntu wakubye amafaranga umuntu agutuburiye mu byo by'ubutubuzi byose ahita yagaruza neza cyane kabisa ariko unakeneye ubutunzi kwa kundi abantu bifuza ubutunzi agira gushya rwose ubutunzi rwose akagufasha akajya akaguhera ubutunzi ugatunga rw'amafaranga abantu babyeye mufite abana baje kugomba kujya ku ishuri ntimugire ibibazo by'amafaranga uyu muganga aragufasha afata nimero kuri screen ubundi akwifashirize hano ni umuntu rero bari bagiye no kumushyingura rwose arangije ahita yongera amuyohereza inzoka asa nk'umuzura akora ko yamaze kumukubitisha inkuba kubera ko yari yaragiye apfumura inzu y'umuntu rwose arayiba umucuruzi arayiba ahitagana uwo muganga ahita amufasha nawe rero yagufasha ufite ikibazo kugaruza ibyawe ukeneye kuba yaguha n'amafaranga n'ubutunzi n'iki byose arabigufashamo byose neza cyane gatanu kuri gatanu fata iyo nimero kuri screen ubundi muhamagare rwose uri hanze y'u Rwanda aho waba uri hose aragufasha n'ubwo butunzi waba ukeneye ubukeneye aragufasha waba uri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda waba uri hose reka muzabihuza benda bikanahura sibyo ntago ndi bumenye niba ari urwanga abantu baba bafitiye umuntu ntago ndi bumenye niba ari iki kugeza ahantu ubuse njyewe ejo nabonye kuri Twitter abantu bari kwandika ati uramugore Clara ahubwo ashobora kuba yari umu ex wa Sabe
akaba wenda ari muri revenge uri kumva ntabwo ngiye mbona ukuntu umuntu akora inkuru mpaka kazana n'ikibaho mpaka kanandika ngo uyu mpaka umuntu inkuru y'umuntu umwe ikaba mwese nu erega hari ibintu abantu bakorera ahantu hatabona sibyo hari umuntu wavuze ngo nakosa ngiye mbona Sabe yakoze ikosa yakoze nuko yavunitse sibyo ntago araza atangaze wenda ati ngiyewe byari byangendekeye gutya kandi uko byaba byagenze kose ikigaragara cyo nuko bifite ukuntu uko bigaragara bifite ukuntu byapanzwe ako kantu gahagarara ho gatoya tukumve sibyo kuko niba umuntu ari mu nzu y'umuntu nubwo yaba ari muri lodge nubwo yaba ari muri hotel nubwo yaba ari muki nta mpamvu nimwe hari yatuma umuntu ahunga ahubwo byanga byakunda hari impamvu ituma umuntu ahunga ari mu nzu urakoze hari ya Sabe yahunga giki yego wenda icyo nicyo mwakibaza ariko se mbere yuko mukimenya mpaka nyine umuntu bamurimire ubu ikindi kandi ngiye ngomba kubwira abantu mutandukanye simbi mutandukanye na murugi Sabe sibyo aho ngaho niho gutandukanya ururimi n'amenyo ntibikunda naribi nyine naribi icyo mvuga kutandukanya reka nkubwire Godfa nawe hari nawe sinigeze kubona last time bari gukora space ngo yibikorwa bibi byawe ngo ukora niki nkajya no kumva ngo waje ngusaba imbabazi uretse ko ibyo bintu nge ntigeze nanabyumva sibyo ariko muri ibyo ngibyo wenda bibi bibiri wakoze cyangwa bitatu ntago bikuye ko hari ibindi byiza wakoze kandi wakoreye abantu kandi bakishima sibyo isimbi ifite abantu benshi yafashije bro ifite abantu benshi yafashije ifite abantu benshi yare yahinduriye ubuzima sibyo na murungi Sabe numuntu ntaguri yari marayika hagiri yari imana uri ya nagari Yesu waje utereka hari ya nanubwo nta nubwo ari cyaremwe kindi tugomba kuza kurebera hibyiza oya numuntu uko umuntu yakora umuntu numuntu wa muntu we uyu munsi bari ngiyewe ejo ari uyu munsi ejo sorry ari wowe buracyo uyu munsi tukumva ngo runaka buracyo tukumva ngo mu minsi yashize video ya jihad siyo mwari muri kuvugiraho uretse ko wenda jihad wa ari umuntu zikwivugira sibyo ntago murungisa bari yaraza ngo aje gusobanura ikintu na kimwe sibyo reka mbatandukaniriza ibintu Clara ku munsi wa mbere yaraje aravuga muri ya minsi ya mbere ati babafashe basambana iyo video turayitegereza ntitwayibona wenda reka tubyemere yuko iriya yari ya kabiri ikindi kandi nagiye numva mubigira ibintu by'intambara ngo uriya mugore ngo yaje abaza ngo uriya mukobwa ariko kuki nkunda kwibagirwa izina n'inkunda ninde niba ari ngwino ni ibintu nk'ibyo urumva ngo bamubajije ngo uri umugore we ngarikiriza bro hari situation ugeramo ukanikiriza n'ibintu nawe ubwawe utazi utari no kumva sibyo umuntu araryamye yavunitse aryamye hasi ikintu cya mbere ntago muri bubashe gukavaringa abantu barimo baraza gufata amafoto n'amavideo wenda ngo mubabuze umuntu araje nawe arimo arakubaza ngo ubundi se ngo uyu ni umugabo wawe mani hari igihe wikiriza ibintu atari uko ubyikirije kuko wabyumvisha ko babibajije wowe uri kwikiriza ibintu kugira ngo ikibazo kive mu nzira uyu munota uyu munsi baba bari kuri murungi Sabe ejo nimugoroba ntago nabonye video ndi kukubwira njyewe ntago mvuze ndi kukubwira ibyo ngiye mba nabonesha amaso bro none tushaka gufata ibyo nabonesha amaso yanjye ubuvuge ngo ntabyo nabonye nabyo nyine ndi kuvugira nkandi kukubwira yuko uyu munsi aba ari uyu muntu ejo undi muntu rero mwifata nkaho Sabe wagira ngo yaciye inka amabere ese ubundi reka mbyite yuko ibyo bintu wenda yari avuye kubikora da sibyo muri mwebwe mwese ko ari uko buri muntu wese ibyo biba bitaramenyekana buri wese umunsi w'ubu utaragera hanze uri muri baza yuko abantu ahangaha nta bintu bakora rwihishwa ahubwo nanjye nakubaza kuki bijya hanze kuki uwo muntu kuko nyiri ubwite kigaragara cyo urabona yuko nta ruhara bifitemo bwo kugira ngo bijye hanze Sabe yego tugaruke kuri ntuza tugaruke kuri uyu muntu garuka isaga za mbere zabaye apana ibingibi by'ivideo